Nothing's Gonna Change My Life For You, West Life. Kuva muri NC Entertainment Rwanda, Be Blessed. If I had to live Biramutse bibaye ngombwa ko mbaho ubuzima bwanjye ntagufite impande zanjye, days would all be iminsi yose yaba ari ubusa, ndetse amajoro yajya mbana maremare. With you I see Ndi kumwe nawe mbona iteka ryose neza. Yego, byashoboka ko naba narabaye mu rukundo mbere, gusa ntabwo rwigeze rundyohera nk'uru nguru. Inzozi zacu ziracyari ntoya kandi twese turabizi, gusa zizatugeza aho dushaka kujya. Ngaho mfata, nkoraho, ntabwo nshaka kubaho ubuzima bwanjye ntagufite. Nta kintu na kimwe cyahindura urukundo ngufitiye, ahubwo ugomba kumenya ingano y'urwo ngukunda. Ikintu kimwe ugomba kumenya neza, ntabwo nzigera gusaba ikindi kintu kitari urukundo. Nta na kimwe cyahindura urukundo ngufitiye, ahubwo wowe ugomba kumenya ingano y'urwo ngukunda, kuko nubwo isi yahindura ubuzima bwanjye, nta kintu na kimwe cyahindura urukundo rwanjye kuri wowe. Niba iyi nzira itoroshye, urukundo rwacu ruzadukorera inzira, ruzatubera nk'inyenyeri ituyobora. Nzaba mpari ku bwawe igihe cyose uzaba unkeneye. Yewe, ntabwo ukwiye kugira na kimwe wihinduraho, kubera ko ngukunda gutyo nyine umeze. Ngwino rero tujyane, tube twitegereza, nzagufasha kubona iteka nawe. Mfata, nkoraho, ntabwo nshaka kubaho ntagufite. Nta kintu na kimwe kizahindura urukundo rwanjye kuri wowe, ahubwo wowe ukwiye kumenya ingano y'urwo ngukunda. Ikintu kimwe ugomba kumenya bya nyabyo, ntabwo nzigera ngusaba ikindi kintu kitari urukundo. Nta na kimwe kizaruhindura. Yewe, ugomba kumenya ingano y'urwo ngukunda, kuko nubwo isi yahindura ubuzima bwanjye, nta kintu na kimwe kizahindura urukundo ngufitiye. Yewe, ntabwo urukundo ngukunda ruzahinduka, ahubwo wowe menya neza ingano y'urwo ngukunda, kuko nawe isi yahindura ubuzima bwanjye, nta kintu na kimwe cyahindura urwo ngukunda. Nothing's gonna change my love for you. Nta na kimwe cyatuma urukundo ngukunda ruhinduka cyangwa se rugabanyukaho. Ya West Life. Nta kintu na kimwe cyahindura urukundo rwanjye kuri wowe, ahubwo wowe menya ingano y'urwo ngukunda nonaha. Kandi ikintu kimwe cyo ugomba kumenya, ntabwo nzigera ngusaba ikindi kintu kitari urukundo. Nta kizahindura urukundo ngufitiye, ahubwo wowe menya ingano y'urwo ngukunda, kuko nawe isi yahindura ubuzima bwanjye, nta kintu na kimwe cyahindura urukundo ngukunda. Kuba ngukunda nta cyabihindura, ahubwo bimenye, umenye nuko ngukunda. Kandi icyo ugomba kumenya byo ni uko ntazigera ngusaba ikintu kitari urukundo.